Kuwa gatatu ukwezi kwa gatandatu itariki ya karindwi 2023 uyu ni umunsi w'ijana na 58 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza isezerano ry'umunsi ngiye kuguhindurira ibihe ibisha biraje ibishaje bigiye kuvanwaho Abaheburayi igice cya 8 ku murongo wa 13 ubwo Uwiteka yavuze ati isezerano rishya ibyo bigaragaza yuko yashajishije irya mbere kandi gishaje kikaba gikuru kiba cyenda gushira Imana iguhinduriye amateka ashaje Imana ikuzana ibihe byiza mu buzima bwawe igukuriyeho bya bindi byose byakuvunaga igukuriyeho amateka mabi ashaririye ikintu cyose gishaje mu buzima bwawe kigiye gusimbuzwa n'igisha warugize igihe kirekire uvuga ngo mana mpindurira iki mana mpindurira imyenda mana mpindurira inzu mana mpindurira imodoka mana mpindurira ibitekerezo mana umva ibyo byose bigiye guhinduka ngubwo Uwiteka yavuze ngo isezerano rishya ngo ibyo bigaragaza yuko irishaje rigiye haje ibisha muri uyu mwanya mana ndagushima kugiye kumuhindurira ibihe ibisha bikaza ibishaje bikavanwaho urakoze ko ibihe bye bya kera byibagiranye agiye kuza ibindi bisha byiza biri mu munezero mwinshi birimo n'imbaraga ndagushima kumanuriye kwimvura y'umugisha abonye ibihe bisha kandi yongeye gusubizwamo imbaraga nsha ni wowe uduha imbaraga nsha ni wowe udusubiza mu imbaraga nsha tukaguruka nk'ibizu urakoze mana kumugurukishije mu bindi bihe byiza mu izina ryawe Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu amen